Mu mpera z'iki cyumweru nibwo mu karere ka Ruhango mu murenge wa Ruhango humvikanye inkuru itari nziza y'umugabo wiciye umugore wari utwite akijyana kwirega ku rwego rw'ubugenzacyaha RIB rukora mu karere ka Ruhango. Urwego rw'ubugenzacyaha RIB rukora muri aka karere ngo rwihutiye guhita ruhamagara inzego z'ibanze zikorera muri umudugudu wa Ngurukizi ngo maze binjira mu rugo rw'uyu mugabo bakihagira basanga ngo yamaze kwica umugore we. Kuri RIB nibo bampamagaye ubwo agiye kwitangira amakuru. Avuga yuko asize yishumugore kandi amukingiranye. Inkuru natwe twamenye ahubwo hari abantu bahuriye uko twatashye bisanzwe n'injoro nka saa nageze hano nka saa munani n'igice ngiye ndyamye mu nzu ngiye kwiryamira numva abantu barakomanze urumva ko nyine umugabo ngo yahise yijyana kuri polisi bahita bahamagara inzego z'ibanze nizo zahise zizo zirakomanga. Ati hano harimo umugabo wishe umugore nanjye mbimenya gutyo kuko naje mbona inzu ikinze mvuga ni wenda ubwo barimo bararyamye ntabwo namenye ibyabaye. Bamwe mu baturage batuye muri mudugudu wa Ngurukizi bavuga yuko ngo uru rugo rwari rumaze iminsi rurimo amakimbirane yewe ngo yari amaze igihe kirekire ariko ngo yari atarakemuka. Nubwo ngo umugore yigeze gutandukana n'uyu mugabo, uyu mugabo ngo yongeye kumushuka maze uyu mugore bongera gusubirana. Ariko ngo kugezana n'ubu bari basanzwe bagirana amakimbirane adashira. Ubwo ngo abaturage bahageraga basanze ngo umurambo wa nyakwigendera Nyirabampora Yonzi Domitira ngo nta gikomena na kimwe bigeze bamusangana aho bakeka yuko ngo uyu mugabo ngo yamunize ubundi agahita asiga ubuzima. Ibintu bikabije na ikeka ariko na amakimbirane ari mu miryango bikwiye kuba ubuyobozi bwakwegera abaturage bakabihagurukira ukabigisha kuko ni ibintu bikabije nk'ubu wenda ashobora kuba bari bafite n'amakimbirane ariko ubuyobozi butari buzi n'abaturanyi babo batari bazi ubwo rero bikwiye kujya no gukangurira abaturage nimba hari imibanire itari myiza bafite bakabimenyesha ubuyobozi ntabwo byari kugera hano wenda iyo baba bafite n'ikibazo cyari gukemurwa bikiri kare. Amakuru nuko numvise bavuga ko babuze ikintu cyose yaba yamukubise we yijyanye kuko twanahuye mu masaha moya n'iminota ntabwo nari nzi ko ari wagiye ariko twahuye agenda bambwiye agiye kuko nasanze yagiye ngo nta hantu afite ibikomeye. Aba baturage bakomeza bavuga ko nubwo uyu mugabo yaje kwijyana ku rwego rw'ubugenzacyaha RIB rukora muri aka karere ka Ruhango bavuga ko ngo bamusabira igihano kimukwiriye kuko ngo ibyo yakoze ari amahano akomeye cyane kwica umugore wari utwite. Bavuga ko nk'impfu za hato na hato zikunze kugaragara muri aka karere ka Ruhango ngo ziri gutirwa n'ibiyobyabwenge bitandukanye ariko ngo cyane cyane amakimbirane yo mu ngo ngo ntiyakomeje kugenda ateza ibibazo bya hato na hato ngo maze bikagenda bikura n'impfu zitunguranye. Nge numva bamuhana kubera yuko yisha abantu babiri umwana wari uri mu nda na mama we. Ibintu byo birenze no kubabara birenze no kubabara kuko nimba umuntu nafata umuntu akamwica ejo ukumva ahubwo yanafungwa ahubwo sinzi ikintu leta yadukorera kugira ngo wenda basi bise nk'ibigabanuka wenda uwo muntu bamuhane bakurikije amategeko yabo kuko nimba umuntu yisha umuntu ejo mu by'umwari ukabona aratashye bazajya bigamba ahubwo mbonanjye bazanamara n'abantu nimba umuntu nimba nkwije se nkabona mu by'umwari ndatashye wenda si nkwiswe n'akanyafu kagaragara urumva atari ikibazo agomba guhanwa hakurikijwe itegeko kuko ibi bintu birakabije ntabwo ari ubwa mbere tujya tubyumva hirya no hino ibi bintu ababishinzwe bagomba kubikurikirana bakabahana bakurikije itegeko. Ku murongo wa telefone umunyamakuru wa BTN TV yavuganye n'umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Ruhango Nemeyimana Jean Bosco maze tumubaza byinshi ku by'iyi nkuru ariko aza kutubwira ko ngo uyu mugabo akimara gukora aya mahano yahise yijyana kwirega ku rwego rw'ubugenzacyaha RIB ngo kuri ubu ntihafungiye naho ngo umurambo wa nyakwigendera waje koherezwa mu bitaro bikuru by'akarere ka Ruhango biherereye mu murenge wa Kinazi ngo kugira ngo akorerwe isuzuma. Nibyo mu ijoro rya kera twamenye amakuru ko hari umugabo wishyikirije ubutabera avuga ko yishe umugore we hanyuma mu gukurikirana kuko dusanga umugore yapfuye ariko RIB irimo gukora iperereza hanyuma ikindi asize abana babiri yego
turakomeza gufasha abo bana no izindi nzego zikora nabyo ibijyanye n'iperereza kugira ngo barebe koko nyirizina n'iki cyabiteye. Nyakwigendera nyirabamuhora Bonzi Domitira yitabye Imana asize abana bagera kuri babiri b'abahungu bakiri bato, nubwo yari atwite umwana urigejeje mu gihe cy'amezi atandatu, bose baje gupfana. Amakuru agera ku munyamakuru BTN TV nuko ngo uyu mugabo witwa Bahizi ngo mukwica umugore we ngo yamunize maze akamwambura ubuzima, ubundi ngo uyu mugabo agahita ajya kwirega ku rwego rw'ubugenzacyaha RIB rukorera mu karere ka Ruhango. Bamwe mu baturage batuye mu karere ka Ruhango bavuga yuko ngo bamaze kurambirwa izi mfu za hato na hato zikunze kugaragara muri aka karere, bagasaba ko ngo ubuyobozi bw'aka karere bwakinjira mu miryango ifitanye amakimbirane, ubundi ngo bakayunga hakiri kare hataragaragara izi mfu za hato na hato. Nyakwigendera Imana imwakiri mu bayo. Ngende Mahoro Samsoni ahandindi mu mudugudu wa Ngurukizi, ndi mu karere ka Ruhango, nibereye mu ntara y'Amajyepfo. Kuwa kane tariki ya 23 z'ukwezi kwa gatatu nibwo uyu mubyeyi Masengesho Joseline uzwi ku izina rya Mama Mugisha yavuye mu rugo atavuze ahagiye, asiga yandikiye umugabo we ibaruwa ikubiye mu butumwa butandukanye. Amakuru twahawe n'abaturanyi b'uyu mubyeyi bavuze ko nyuma yo kumenya ko yagiye ngo bahise batangira kumushakisha hose baramubura, gusa ngo ku munsi w'ejo nibwo umurambo we wabonetse mu kiyaga cya Karago cyo mu karere ka Nyabihu, aho bikekwa ko ngashobora kuba yariyahuye. Amakuru y'urupfu rwe baravuze ngo yabuze, ngo asingabura asize n'umwana we yarahetse. Ubwo rero ubwo barashaka, bari bamaze iminsi bari kwirukanka bari gushakisha. Habaye ejo mu gitondo tubyukanye tunari kuza gusuhutsa uko bisanzwe, tugezeyo mu kanya niho bavuze ngo babonye umurambo gwe muri Karago. Tumaze iminsi twaramubuze ngo nyine bashaka abantu bajya kumushakisha, nta hantu batabye batabimenyesheje. Ejo rero nibwo umuntu yaduhamagaye ngo bamusanze mu ntuza mu kiyaga cyo mu Mukamira. Nyine bashakishaga gutyo natwe tukirwa turi hano abagabo bagiye. Cyadutunguye ni uko bamubonye muri Karago. Umugabo mu kugera mu cyumba ababonye urupapuro. Ubwo rupapuro rwari rwanditsweho ngo umugabo wanjye ngo twabanye neza ariko dutandukanyijwe n'abanzi kuzandebere abana. Arongera arandika hepfo aramubwira ngo kandi ngo tariki 3 z'ukwa kane ngo zibuke kuja gukingiza umwana. Nuko ubwo twahise dukwira imishwaro, ubwo sinzi umuntu watubwiye ati Mama Mugisha mubonye ate ari gutegera hafi kuri kinoni ati niho mubonye. Ubwo bamwe barazamuka mu Kamira, abandi bazamuka za Ruhengeri, abandi za Gisenyi, umuntu turamubura. Ubwo umugabo nibwo gutanga amakuru kuri Ribu. Nuko ubwo ngubwo habaye ejo nga saa 3 saa 4 twumva telefoni iraduhamagaye ngo tubonye umuntu muri Karago muze murebe ko ariwe. Ubwo twagezeyo, tumaze kugerayo dusanga umuntu ni uwacu, kuko twahise tubona imyambaro yambaye, noneho dusanga na mituweli yayisize hafi y'ingengero y'ikiyaga. Nuko umuntu twamubonye. Aba baturanyi b'uyu mubyeyi baravuga ko urupfu rwe rwabatunguye kandi rwababaje cyane, dore ko ngo bari basanzwe babanye neza. Twahumaniwe twumiwe rwose. Urupfu rwe nta n'umuntu numvishe yigeze atakira wenda. Byadutunguye ubu byaducanze ntabwo turi kumenya icyamuteye gukora biriya. Urumva byatubabaje cyane, byadutunguye twacitse intege. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Busogo Ndayambaje Karima Auguste yemeje iby'urupfu rw'uyu mubyeyi, aho yavuze ko yaramaze iminsi yarabuze, bakaba bamusanze mu kiyaga cya Karago cyo mu karere ka Nyabihu yiyahuye yapfuye. Uyu muyobozi kandi aranavuga ko icyateye uyu mubyeyi kwiyahura kitaramenyekana, dore ko ngo nta makimbirane azwi cyangwa se ikindi kintu cyaba cyamuteye kwiyahura. Umuryango we waje kwanduza ku buyobozi ko babuze umuntu umaze kwanduza ujya gushakisha. Nuko gushakisha kuko byaciye ku mbuga nkoranyambaga twabonye amakuru ko hari umuntu umurambo uri kuboneka ku kiyaga cya Karago. Bajyayo kureba basanga ari uwabo.
na makimbirane twatuze kuko nyirango mugari bafitanye makimbirane zatangwaga ku rwego rw'akagari muri report ntago bari barimo. Uyu mubyeyi Masengesho Joseline warazwe ku izina rya Mama Mugisha asigiye umugabo wari barashakanye abana bane harimo n'uruhinja rwari rumaze amezi atatu ruvutse. Gaston Nirembere, BTN TV.